navuga ngo bugezwe nakuze nyine ndi umukobwa uri aho ngaho wicecekeye yego nza gushyingirwa rero nza gushyingirwa ntarambagizanyije nk'uko abandi barambagizanya donc nashakanye n'umuntu tutabanje gukora urwo rugendo rwa fiançaille ego ngeze mu rugo rero urumva ibintu ntibyagenze neza nasanze hariyo yari umugabo udafite imyemerere ya gikristo yigirira imyuka yakorana nayo nuko biramvuna rero birangora nibi bimenyetso wabonye wenda bikwereka ko yakorana n'indi myuka yego umugabo yari yifite navuga nk'inyoni zazaga mbere y'uko ataha yego mu gihe atari butahe sinzi ibone inzoka inzoka yabaga mu nzu nubwo ni byinshi ikindi yankoreye gikomeye ni ukuntu yaryamanaga n'abakozi nyine birancoka bakunze iyobokamana TV ubu buhamya burakomeye kurikira nawe ntucikwe yes bakunze iyobokamana TV turabasuhuje cyane mu izina rya Yesu ni kwa kundi mutumenyereye ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko nubundi twicaranye n'uyu mutumirwa reka rero tuze tuganira nawe mwiriwe neza kandi muraho murakomeye amakuru amakuru ni meza iyobokamana TV murakoze cyane muratangira mutubwira amazina yanyu kugira ngo abadukurikiye bamenye ngo ninde tugiye kuganira yitwa Nikuze Marie Rose ndi umudamu umwana umwe Nikuze arakomeye ndakomeye meze neza byiza cyane Nikuze ni muntu ki uratubwira muri rusange nyine tumenye kuri umudamu w'umwana umwe ariko twibwire neza kugira ngo abadukurikiye bagusobanukirwe yego nabivuze ndi umudamu umwana umwe w'umukobwa simbana n'umugabo ariko kutabana nyine ntabwo bivuze yuko umuntu aba atari umudamu ndi umubyeyi ikindi ndi umurokore nshima imana nkunda imana n'abantu bayo si ubwo si ibyo ra ibyo nkora ndikorera ndi umucuruzi ni ibyo ngibyo Nikuze noneho yabayeho gute yakuze gute karagiteri afite wenda aziyiziho n'izi karagiteri niyiziho nuko nyine wenda navuga nka kamwe ndi umuntu uvuga makeya kubera iki oya ntabwo niko nisanze niko nisanze nyine ubwo niko imana yandemye niko yakuremye yego mu buzima busanzwe niko uza akunda iki ndavuga nko mu biribwa nicyo akunda kurya cyane mu biryo birya mana ifiriti ni byiza cyane ukunda kuba ahantu hameze gute uyu ni urugero hari nko kuri stade ahantu hari umupira hari n'ahandi hari umuziki ari umuziki n'umupira de preference yawe ni iyihe najya hari umuziki kuramya no guhimbaza imana cyangwa iyo ari yo yose byose ndabikunda byose ndabikunda ariko nko kuramya ho nabyina mu kuramya ariko undi muziki usanzwe sinjya nkushobora na aho bari babyina nanezerwa mpari mbareba uko bari kubyina ariko bya gospel ho nanjye nabyina bigakunda oya
turimo dutangira kino kiganiro umuntu aguhaya amahirwe yo gusuhuza abantu batatu cyangwa babiri wahita usuhuza abande ngo ubasuhuze ubone tuze twinzika ni kiganiro batatu ubona hera ho n'umuryango wanjye papa na mama n'abavandimwe n'abavukanye banjye undi nasuhuza mana batatu ari ubu muryango n'abavukanye okay n'umushumba wanjye ukorera suhuje umuryango we abavukanye be umushumba we niko natwe tubasuhuje mu izina rya Yesu wahe muherereye hose muri diaspora mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye Burayi Aziya Oceania na Australia dufite abantu benshi bagenda badukurikira ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye amajyepfo amajyaruguru ibirengerazuba n'iburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali mwese mwumve yuko tubasuhuje mu izina rya Yesu nikuze rero turamuzanye kuri kamera z'Iyobokamana TV kugira ngo adusangize ubuhamya bwe aratwibwira yatwibwiye mwamwumvishe ko ari umubyeyi w'umwana umwe ubuhamya bwe nubuhe yabayeho gute niki gitumiye aza kuri kamera z'Iyobokamana TV niki yumva ashaka gusangiza abantu b'Imana yego nakoze cyane ngira ngo ibyo nshaka gusangiza abantu yego nubuhamya bwanje ngira ngo nahera ndumukobwa nakuze nyine ndo umukobwa witonzura aho ngaho ndakunda gusamara kuko ndabyibuka niga nko muri secondaire nahoraga ncecetse umuntu ushobora kumenya ko mvuga ari wawe ndi wo hafi yanjye ndabyibuka hari umwana wigeze gu yari mushyashya ku kigo aza gutega n'abandi ngo baze kumvugisha byibura yumva ijwi ryanjye kuko rumva ngira ngo ntitwaniganaga baratega ariko njye sinarinzi papa si yabo noneho birangira mvuze baraseka bose bavuze induru urumva baraseka nyine urumva bo intego yabo bari bayigezeho nari mvuze nza kubabaza rero impamvu barambwira bati ura nyine yumvaga yashaka kumva nk'ijwi ryawe yumve nimba uvuga ikinyarwanda nimba cyangwa se hari n'ikindi kiri buvuge yego nicyo navugaga rero nakuze ndi umukobwa witonze ku buryo urabona hari aje y'abana bajya bita ngo ni aderesa abahungu bakagendana n'ubukobwa cyane aya ntibyo ntabwo ntabwo ya yego umuntu utuza cyane rimwe na rimwe hari igihe aba bitewe n'ibibazo yahuye nabyo akiri umwana mutoya historike runaka wowe byavuga ku kintu karagiteri wisanganye gusa nta kindi kibazo kindi nibyo nisanganye mbajije neza cyane kuko ndabyibuka hari abana urabona muri hayarije abana bakundaga kunsanga cyane bakambaza ariko ugira iwanyu ugira ababyeyi kandi navutse no mu muryango pe atagize dutafite n'ikibazo habe na kimwe buri kimwe nakibonaga nta kibazo ariko nyine niho niko akunda umuntu yivukira ubwo nyine nuko Imana yandemye yego ndakura rero urumva ibyo kwirirwa nirukanka mu buhungu wapi ntabyo nagiraga bitavuze ko nta bankundaga yego ariko akazamo nimba igitinyiro cy'Imana ariko nyine nabyo byaramfashije ndiga rero ndarangiza secondaire njya kaminuza wa mbere wa kabiri niho natangiriye rero urugendo nza gushyingirwa niga mu wa kabiri kaminuza yego wenda utageze ku gushyingirwa urumva wakuze uri karume cyane abasore bagutinya kubera umukobwa ubundi akenshi utavuga abasore bafite ukuntu bamutinya mukuntu bafitemo igitinyiro mbere yo gushyingirwa irambagiza ryagenze gute umusore mwakundanye igihe kingana iki ese niwe wa mbere mwari mukundanye nabyo uragira icyo ubidusangiza oya
ntago twakundanye uretse ko ndabyibuka hari umuhungu twakundanye ano hari umwana twakundanye cyabana nyine biraho ngaho ariko akaba ari umwana uri shapu noneho njyewe nawe bikaba ari ibintu bihabanye urumva yaravunitse abivamo yaravunitse abivamo haza kuza rero undi muhungu urumva aho ho nari ndi nko muwa aya mu gatandatu secondaire turakundanye biraho nabwo ariko nta jugujugu byanjye byari gakeya nza kumenya rero ko atitwara neza nyine yari yanywaga inzoga ari umusinzi hari indaya nyine biraho hato ndamwihorera ndavuga ati nta irejanse ndimo z'abahungu ndamwihorera birangira bityo nuko uwo mugabo rero twashingiranywe n'umugabo mukuru cyane ntabwo twigeze dukundana mu by'ukuri kuko iyo ukundanye n'umuntu mwamuziranye kabone niyo yaba n'umwaka byanze bikunze muramenyana niyo utamenya twose hari dukeye umenya yego hari dukeye umenya kuko ndibuka nashingiranywe nawe sibye kumva ikigo runaka akoramo sinazi ngo akoramo iki sinazi ngo ahembwe ibiki oya mese kumenyana nawe rero uti wenda wambaze uti mwamenyanye mute yego hari umwana w'umukobwa yari mushiki we twatangiye urumva nageze mu kigo muri secondaire mu wa mbere turahahurira tubiri inshuti gutyo noneho nkajya musura nawe akansura nuko uwo mupapa rero njye namubonaga nk'umupapa wanjye nka papa wacu nyine kuko yari umupapa mukuru yego ibyo kubana rero ntumbaze ngo byaje bite ngo sinabisobanukirwa ntitwakundanye icyo ni kimwe nawe rwose arabizi uko umuntu amukundanye byibura nk'aka gafanta turi kumwe byanze bikunze hari ahantu mwajya mukanywa n'ako gafanta sibyo mukagasangira muri babiri ntimwabura wenda nibyo muhaganirira ibyo ntabyigeze bibaho mu buzima bwanjye nuko aza kumpamagara rero arambwiye ati ndagushaka kuri telefone ndavuga nti nta kibazo ndaza tubonane wumva ahantu yabimbwiriye yarambwiye ati ariko ndumva twakora ubukwe tukabana ahantu yabimbwiriye uranabizi ko ari no mu muhanda kimironko biri kumva ku muhanda ukuntu noneho njyewe ndamubwira ntizabibwira mu rugo ibyo gusa nta kugusaba nta gukunda nta sheri nta kurara muvugana mbese nyine gutya amakuru ariko se oya habe rwose ntizabibwira mu rugo ntitahira uko ameze nta mba mbona hari nta n'urukundo agira kuko nubwo wenda intego yari yagezeho twabanye yaba agira urukundo wenda yari kugira yari kuko twari twamaze no kubana wenda yari kuzamukiraho simbizi n'urwo rukundo akarugaragaza muri kuri bicikanira aribaza ngo
byatewe n'iki nuko nta wowe nta santimadora muri wagiraga kwa kwitonda kwawe se byatumaga wenda utaritaga ku bintu ku buryo utigeze wahise umwemerera kubaza mu rugo ubona imbere yuko umukobwa abaza mu rugo by'uko yabana no musore abanza we gufata icyemezo akavuga ati ngiyewe numva mukunze ubibwiri wanyu sebo ntibabikobajije ati mukundanye igihe kingana iki nabyo wagira icyo bitusobanura yego ndugo nta kintu bigeze bambaza nabo mbese sinzi ukuntu byagenze mu by'ukuri nta kintu bigeze bambazaho ikindi kandi nanjye mbese sinamenye ukuntu byagenze ntago nabisobanukirwa ariko petit à petit nagiye nyine nsobanukirwa yuko byagenze buhoro buhoro bitewe nuko twagiye tubana nkamumenya noneho rero ubajije mu rugo rero mu rugo barabyemera abo birumvikana yego bamaze kubyemera ubukwe mu rugo no kuvuga ngo yaje mu rugo rimwe rimwe ariko baravuga ati se ramuntu ko tubona akuruta bimeze bite cyane bimeze bite sinanabyitaho nabo gusa ntibabigira ibintu birebire nuko cyangwa yari umuntu wenda ufite amafaranga menshi akaba ari cyo cyagukuruye ubwo impamvu ndi kukubaza ndagira ngo abantu basobanukirwe neza wenda nituza no kugera ku mpamvu wenda nk'uko avuze ati gake gake nagiye mbimenya baze kubyumva yuko nta kindi kintu wari umukurikiyeho cyangwa nta n'ikindi cyatumye wanyu bahita bamwemera kubavuga yego amafaranga se yari afite amafaranga yahe yankurura koko ntayo nta mafaranga yankurura usibye ko muri kamere yanjye ibyo ntibirimo uretse uko ikintu mbajije ni cyiza cyane kuko n'ubukwe bwacu hari n'abarize akavuga se uriya mwana akurikiye iki yego akurikiye iki kuri iriya muntu byagenze gute mbese hari abo byatangaje yego ariko mu by'ukuri ndi imbere ya kamera nta kintu nari nkurikiye kuri iriya muntu nta n'ikintu pe na n'isaha nubwo twashingiranywe tukaba tutakinabana n'ubu nta kintu cyankeneye habe mana habe n'ikize habe n'igiceri cy'atanu numva mushakaho nuko rero mupanze ubukwe murashyingirwa rero byatwagiye kingana iki kugira ngo mupange ubukwe no gushyingirwa gito cyane kuko ndumva nta n'amezi atatu arimo n'amezi atatu arimo kuko ndi umuntu watunguranye mu bukwe ndi umuntu watunguranye kuko umuntu wese bamubwiraga ubukwe bwanjye akibaza impamvu ngiye gukora ubukwe mu bigaragara ntabwo igihe cyari cyo gukora ubukwe pe sinari mukuru bigize ego nafite imyaka 22 nenda kugira 23 mumaze gushyingirwa utangiye no kumenya umuntu sasangira ngo ubwo wavuze ngo gake gake wagiye umenya impamvu y'uko byagenze cyangwa wagiye ubibona ukurikije n'ibindi dore ko byaje no gutuma mugera ku iherezo ryo gutandukana nk'uko wabivuze no tutarabimenya ubwo rero umaze gushyingirwa ugeze mu rugo ngira ngo ahari niyo ntangiriro y'ubuhamya cyangwa niyo developama y'ubuhamya ibindi byari nka introduction ngeze mu rugo nyine mu rugo rero naje kugerayo ntibyambera byiza hari umudamu njya nkunda mujya mukorana ikiganiro yaravuze ngo ujye witonda ni muteshi ngo ujye witonda kuvuga nimbari cyane ngo ibyo utarageramo si n'urugo gusa ikintu cyose utarageramo jya wihangana we ushatse wanabyihorera wakwitoreza kuko iyo bigezemo nibwo umenya reyeroma ibyaho ngo ni ibiki yego nageze mu rugo rero ngeze mu rugo ndagenda nyine ngera mu rugo ariko nageze mu rugo nsanga umugabo na famiye ye urumva yaje iwacu rimwe ngera iwabo rimwe nsanga umugabo na famiye ye ntibari kuvugana neza urumva
mbese nta communication ihari tinye yuko umwana wanje w'umukobwa nabyaranye nawe bamubonaga ku matelefone baje bamubonye no hari abamubonye bamwe iwacu baje kumpemba baheruka ubwo ubundi bakajya bamubona ku matelefone kugeza n'isaha uri kumva okay kambivuge neza nageze mu rugo nyine nyisanga ngeze mu rugo rwo kubamo nk'ikisi nka statingira ngo ubundi urugo ni urw'abantu babiri kandi kuvuga ngo ni urw'abantu babiri hari ibyo baba bagomba kwicara bakaganiraho bakumvikanaho iterambere ry'urugo mbese byose ariko ubwo mbona hano nta munsi n'uyu n'umwe mu myaka yose namaze muri rwa rugo twigeze twicara ku meza ngo tuvugane n'uyu mugabo tuti rero twakora iki ibintu bigende gutya na gutya ibyo ntabyo nzi yego kandi ni nako kubakwa kuri urwo mutaganiriye burya nta kintu cyagenda mu rugo nuko ngera mu rugo rero nsanga ni wa mugabo ushaka yuko mba nyine icyapa kwa nimba donke uko nabifashe nafashe yuko we yashakaga kwitwa umugabo kandi pe ni nako biri uko nabibonye yumvaga nimba yararambiwe ko wenda bagenzi be bamubwiraga ati kutarongora simbizi nimba barabimubwiraga ariko njyewe icyo nabonye ncyo yashakaga kuzana uwo muntu abaho ngaho noneho wenda bya bindi bamubaza ati kutarongora biveho kuko niko nabisanze kuko nta rugo nabonye hariya mu by'ukuri yego ngera mu rugo rero nisanga ndi wa mugore udashobora yemwe no guhahira urugo urumva nashatse ndi kwiga nta kazi nari mfite wenda iyo mba ngafiteho nari guhembwa nkagenda nkashopinga nkazana mu rugo rwanjye yego ariko nk'umutware twabanaga kandi akora hari wenda ari kujya avuga ati dore amafaranga aya ngaya ni ugushopinga ibyo mu rugo wenda aya turayakoresha ibindi runaka aya turayazigama aya turaya mbese gutyo ibyo ntabyo nzi wenyine yarakoraga nimba yararembwaga kuri zingahe simbizi agahereza umukozi akajya guhaha cyangwa se nawe akihahira hoya nuko gusa ibyo byo wenda ntabwo byambabazaga cyane akantu kambabazaga ni nk'iyo namubwiraga ikidahari mu rugo urumva nimba ubwiye umuntu ikintu kidahari byibura yakubwira ati nta mafaranga mfite cyangwa nimugoroba ndayazana cyangwa se akanayaguhereza akajya kugura icyo kintu wamubwiye kidahari ariko wenyine yaranyumvaga agaceceka yamara guceceka nimba mbimubwiriye mu cyumba agasohoka agahereza umukozi amafaranga bikarangira umwana aje kumbwira ati ngiye ku muhanda nise ugiye gukora iki ati ngiye guhaha iki n'iki nkibuka yuko nagitanzemo raporo ko nta gihari nuko nkabyihorera nyine umwana akagenda akakizana nuko ibyo nyine ngeraho mbigira ubuzima busanzwe noneho haje kubaho ka abanyonzi bo kunoza bakarane hari umwana w'umukarane sinibuka izina rye n'ubuyo duhuye aratsohoza iyo nagiye iyo twabaga akampamagara
ngo banyuherereje amafaranga ngo mpahike mu byukuri mana nawe niyo waba utari umuntu niyo waba uri umuntu umeze ute byakubabaza mwana uwo mwana nyine hakaba ubwo musubirijeho nyine nkamubwira ntuzana iki n'iki n'iki imaze kubimenyera ntarabifata mu bwenge bwanjye nyine byabanje kungora nkamubwira nti ndaje nkubwire ubwo hashira umwanya nyine kuko byanze bikunze nagombaga yagombaga kubigura kuko byabaga nta n'ibihari nkamuhamagara nkamubwira nti ugura ibi n'ibi n'ibi nuko umukarani akagenda agahaha ubwo yabaga yamwohereje kuri telefone umukarani akagenda agahaha umwana akazana mu rugo nuko mba muri ubwo buzima ngo mbese nari wa mugore ntazi ngo se rore yanjye niyishe ndabyibuka ko dufite urugo none bya biti byurira yego urugo nkaba ntabwira umuntu ngo arukate mu gihe mbona rwakuze nindukata ndibubazwe impamvu nindukatisha ndibubazwe impamvu nakatishijwe urwo rugo nkicara nkibaza Imana hano mpari nk'iki mu by'ukuri bikancanga nyine ndakomeza ndihangana yemwe n'akarabo mu rugo twari dufite imbuga nini n'ururabo nkaba narutera ndabyibuka nigeze gutera indabo yego hano hanini ndazitera nana babaye rwose ibinuziye yahaje amabavu ku ntoki nahinze nagize ibice byose umugabo yaje nko mu masanga hera yaje mu bicuku yaziranduye bukeye mu gitondo arabirandura agenda arabijugunya ariko nyine ndaceceka ndamwihorera ariko hakaba hari umuntu wabaga inyuma mu gikari muri annexe we akaba yarateye indabo izo ndabo ntabwo yigeze azirandura nkora nicara nibaza mu by'ukuri kwanza niyihe rore mfite muri uru rugo bikanyobera ariko nkituriza nuko nkituriza nkicecekera nkabyihorera nuko ubuzima rero bwarakomeje bikomeza kuba bibi nza kuvumbura akantu ko agirana amakonekisiyo n'abakobwa n'abakozi mba mfite mu rugo yego amakonekisiyo abavuga bikorabora kuvugana yego ariko ubwo no mu buzima busanzwe sinamenyaga ngo umukozi yahembwe ni nawe ariko wabizaniraga niwe yizaniraga abakozi nimba umwe yagiye niwe wagombaga kuzana undi sinari buvuge ngo ngiye gushaka umukozi ntabwo byashobokaga hakaba umwana w'umukobwa we rwose we yakoraga akazi ke neza ku buryo utanagira n'ikintu na kimwe umukekera yari umuhanga cyane yakoraga akazi ke neza ku buryo nanjye naramukundaga noneho ahantu byaje gupfira rero kuko yumvaga nyine bosi ari umuntu we atangira kwigira nyine mabuja kandi nawe urabyumva nawe wakwigira mabuja rega uburi na mabuja uri umuntu ukomeye kuko ndabyibuka hari igihe na menshi zansaziragaho umukobwa afite menshi nsasha ku mutwe cyane nta kibazo na kimwe yifite yahinduraga menshi uko abyumva
Arumva. Noneho ubwo ngubwo umukobwa nyine aza kwigira nabi ariko bitewe nako kana. Hey, yigize nabi. Ubwo ngubwo ndavuga nti nzamusezerera atashye. Mu gihe cyo kumusezerera rero ukuntu byagenze naramubwiye nti rero ngiye gusenga saa sita zigera uze kuza utware umwana umugaburire ngiye mfite inama ku rusengero. Umukobwa ariko aranyikiriza ntiyamakanira aranyikiriza rwose saa sita zigeze amateraniro arangiye kuko bo yari umuyehova basengaga bagataha saa tanu cyangwa saa yine. Saa sita ndamuhamagara umwana ntiyamfata. Mbonye atamfashe ndavuga nti reka nitahanire umwana njye kumugaburira. Inama ntago indutira umwana. Urumva utwo nari namujyaniye yari yatumaze. Ndamutahana umwana ndamugaburira nkora ibindi byandebaga. Ubwo umukobwa yaje nka saa kumi n'ebyiri saa kumi n'ebyiri n'igice. Ndamubaza se uvuye hehe. Arambwira ngo nari nagiye ngo mu ikoraniro ari Kicukiro ahantu nkawe. Yari asabajyaga bushya shebuja kuko yumvaga nta kintu yikanga. Noneho ubwo ndamwihorera ndamubwira nti ariko wakosheje. Ndamwihorera birangira ngiye umugabo nti rero uriya mukobwa ndumva nshaka ko twamusezerera niko ko ari kwitwara nabi kandi biri kumvuna. Nuko umugabo arangije arambwira ngo ntago ugomba kumwirukana. Ndamubwira se kubera iki ngo ya ngo ntago agomba kuva hano uriya mukobwa ngo nagenda nta wundi mukozi uzagera hano. Ndavuga nti nta kibazo agomba kugenda ariko nyine ubwo arasakuza cyane mana yanjye arasakuza ndanyije ndaceceka ndamwihorera ariko nanjye mfata umwanzuro yuko agomba kugenda. Urumva nta mafaranga nari mfite kandi nagombaga kumuhembe cya mbere umugabo ntiyari kumwishyura kandi adashaka ko agenda. Ndavuga nti reka mubaze amafaranga nimba baramwishyuye ndumushakire itike atahe nimba bataramwishyuye nayo kumwishyura nyashake nyine mwishyure. Ndamubaza nti se barakwishyuye? Arumva ngiye sinamenyaga igihe yahembewe. Arangije arambwira ngo ukwezi twarimo ntago bamwishyuye ngo ariko n'ukwashize ngo bamusigaye mu icumi. Ndamubwira nti rero nti nta kibazo muze kwitegura mu gitondo uraza gutaha. Nuko mpamagara mu rugo mva nta mafaranga nari mfite sinakoraga nayo nta mafaranga nari mfite mbese mpamagara mu rugo mbabwira ikibazo mfite nti kandi ndumva nshaka yuko uyu mwana w'umukobwa ataha. Ikiza ari uko mwanyoherereza amafaranga nkamwishyura agataha. Mva mu masegonda rwose bahise bayanyoherereza umukobwa mu gitondo ndamwishyura arataha. Ubwo nza kubona undi mwana w'umukobwa haraza ariko ka kantu yuko nirukanye wa mukobwa urumva niwe wazanaga abakozi noneho ngiye kuzana umukozi byanze bikunze uwo mukozi yari guhura n'ikibazo. Nzana umwana w'umukobwa hatarashira n'ibyumweru nka bitatu umva ari nko mu cya kabiri mugabo araza saa kumi n'imwe ngira ngo twenda gucya rwose saa mu gitondo arafungura yarifunguriraga yari afite imfunguzo zose
amaze kwifungurira hahamagara umukobwa arumva nari maso narabyumvaga baragenda bajya muri salo njye numva abantu bari kuvuga ariko urumva sinumvaga ibyo bavuga nshi ndavuga nti cyanze bikunze ndivuze kubaza umwana w'umukobwa ibyo baganiraga nuko bukeye ngo bukeye nabyutse nka saa kumi n'ebyiri n'igice saa kumi n'ebyiri n'igice ndabyuka mbaza umwana w'umukobwa nti se ko nabumvishe muri salo mwari muri kuvuga ibiki umwana araceceka yanga kumbwira ariko arambwira ngo bosi ngo hari urupapuro ngo yanyandikishaga mwese urwo rupapuro ni ibiki yakwandikishijemo umwana araceceka yanga kumbwira ndamubwira nti ni ibiki bakwandikishije muri urwo rupapuro yanga kumbwira urumva ndamwihorera muri ako kanya nko ku mugoroba ndongera ndamubaza ndamubwira nti rero niba utambwira ibintu bakwandikishije uri bwitahire araceceka aratsemba mfata umwanzuro w'uko agomba kugenda ariko ndavuga nti uru rupapuro uyu mugabo yandikishije uyu mwana w'umukobwa akaba yanze kubimbwira hashobora kuba harimo ikintu gikomeye hashobora kuba harimo ikintu gikomeye cyangiraho cyangiraho ingaruka ndavuga nti cyiza nabimenyesha ubuyobozi ndagenda ndabibamenyesha nuko nditahira ariko ndangije ndavuga nti reka nkore ibishoboka byose menye mbibwire bacuti b'uyu mugabo amenye yuko urupapuro narumenye ko ruhari amenye yuko nagiye no kubivuga yego urumva we nta n'ikintu nari kuvugana nawe nuko ndabibabwira byanze bikunze barabimubwiye nuko by'urwo rupapuro byo simbizi aho byahereye nimba kirubitse nimba yararujugunye kwa ko nagiye mu buyobozi nkabibabwira simbizi wa mwana yaremeye arataha kugira ngo abivuge niyo mpamvu yatumye mvuga nti harimo ikintu gikomeye byanze bikunze muri uru rupapuro nuko mbaye aho ngaho ubuzima nyine burumva butoroshye nza kubona undi mwana w'umukobwa rero we araza ariko muri ibyo gihe byose umukobwa umwana umukozi uwo ari we wese babaga bagiranye konekisiyo njye narabibona narabirotaga nkajya kubona simbone wenda ngo hari ikintu bakoze runaka ariko nkajya kubona nkabona nkarota umwana ateruye nk'amazi ayajyanye muri dushe ashyiriye nk'umugabo nkabirota gutyo simbyiteho urumva nyine ubwo bikacaho nkabyihorera haje kuza rero undi mwana w'umukobwa ari we nyine nafungukiyeho amaso nuko araza aje abikora nk'ibisanzwe nyine nk'uko abimenyereye kubikora ariko nawe nyine barahuza ariko we ngira ngo aza kugira ikibazo aravuga ati nk'ubu nibamfata bizagenda gute kuko nta zindi mpuhwe yarabivugiye kuko byanze bikunze bari barabirangije urumva nuko arabimbwira ndamubwira nti rero nimba bimeze gutyo hagati yawe na shobuja wowe noneho mfasha nakubaza izo gahunda akubaza wehe uzambwire inze ariko usobanurira abantu ba
twakomeje kubitsina collaboration izo gahunda abantu bashobora kwibaza ngo ni ibiki ko mutinyuka yego ibyo nakomeje mvuga urumva uwo mugabo yashakaga gusambanya abo bakobwa yaryamanaga n'abakozi nuko nibyo ngibyo navugaga ndamubwira nti rero nabigusaba uzambwire noneho njyewe nimufatira mu cyuho nzamubaza nti se ibi ni ukubera iki ni iyihe mpamvu cyane ko rwose yari umugabo tuticara ngo tuganire yari umugabo nyine uri aho nyine nta kiganiro twagiranaga mu by'ukuri umukobwa rero yaje kubikora yarangije amaze kubikora ndaza ndabasangana nsanga ari mu cyumba nyine yambaye ubusa arumva bari bari muri gahunda zo kwitegura n'ibiki nsanga umwana wanjye bari kumwe ku gitanda bari mu cyumba cy'umwana bebe ari ku gitanda yakiri mutoya nabo ariho bari nuko ndamubaza nti se uri mu biki arangije arambwira ati ngo wese urabona ndi mu biki ndamubaza nti se ubwo urambaye n'ayo magambo namubajije yego ntubwo urambaye mu by'ukuri urambaye noneho ikintu yakoze ikintu cyo kunkanga kugira ngo mpunge yego yakoze ikintu cyo kunkanga kugira ngo mpunge byanze bikunze iyo mba iyo ntagira ubwoba ngo ngende yari kuza nyine ibyo yari gukora byose yari kubikora yambaye ubusa tu nimba ariko nkubita yambaye ubusa cyangwa akenyeye ishuka urumva narafunguye ahita yishyiraho ishuka yishyizeho ishuka ni ishuka yonyine arangije aravuga ngo kanze ngo kubitira indaya abikora nyine abaduka nanjye ndiruka ariko nirutse kuko nari mfite urufunguzo mpita mfunga umuryango nyine wo mu gikari mpita mfunga urufunguzo ndarutwara nuko we yagize yahise yumva ko nafunze yumvise ko nafunze ahita agenda ashakisha urundi rufunguzo kugira ngo afungure hagenda kubw'amahirwe ye ntago byamugoye ngira ngo nirwo hari yahingukiyeho ahita afungura afunguye mbona ko nyine noneho aranyica urumva nari ndi hanze mu gipangu mpita nsohoka igipangu njya hanze y'igipangu aho ndeba ibyo mu rugo nyine ahita agenda ajya mu nzu afata imyenda ashyira mu gikapu urumva ngewe sinari nzi n'ikirimo gusa nuko nabibonye nyuma yafashe namubonye asohokanye igikapu kiriya cyo mu mugongo arasohoka ariko ubwo ngiye hagati aho ngaho nahamagaye mudugudu ndamubwira nti ngwino ndebere nyine ibyo nsanze mu rugo mudugudu arambwira ati rero ntago ndi hafi ariko wahamagara umutekano ampa nimero ya umutekano ndamuhamagara hambere imfura araza ariko akubitana n'umugabo asohoka umugabo agenda ahetse baga ariko muri iyo minsi umugabo akaba yari ari muri konji ariko nta n'ibyo yari yarambwiye nuko nabyumvishe hari umusaza mwene wabo niwe nabyumvishe abivuga yumva yari ari muri konji nimba ari desemene nimba ari turasemene sumbaje kandi nibwo yari akiyitangira nuko afata bage aragenda akubitana na mutekano aramubwira ati ariko nayinjiye mu kibazo bambwiye ko kiri hano arangije aramubwira ngo ni iby'abagore bana ko ibyo ngo ni iby'abagore bana aba arigendeye ariko ndumva yari afashe na moto sinzi ukuntu bakubitanye na moto abarayuriye abaragije na bage
umutekano urumva ntabwo ari kugarukira ku marembo arinjira araza arambaza ati se bigenze gute bimeze gute ndamusobanurira abaza umukobwa nawe ati byagenze gute umukobwa aramubwira nuko birangira nyine umutekano yigendeye urumva nta kintu yari gukemura aho ngaho nyirubwite yari amaze kugenda aragenda nyine nuko aragenda kubita sinzi iyo yagiye kubamo by'ukuri yagiye kubaho ashaka ubwo simbiza aho yamaze iyo vacance nimba ari vacance iyo yari ari munozi muri konje iyo konje sinzi iyo ahantu yayimaze oya ntabwo mazi urumva noneho ibibazo birabaye umuvuzi kumufatana igihanga ibyaje gukurikiraho byagenze gute wenda ndagira ngo tunacunguze uburyo umwete kugira ngo ibintu byose tubishyiremo ariko kandi no mu gihe kitari ubuze kurambira cyane abakunzi bacu kugira ngo babashe kuza gukurikirana neza ubu buhamya bitonze nyuma y'uko umufatanye igihanga hakurikiyeho iki byagenze gute nyuma yo kumufatana igihanga rero byabaye ibintu bikomeye urumva uwo mukobwa namufatanye ahantu nasengeraga hari igihe twajyanaga gusenga urumva yafite abacuti be wenda ku ruhande noneho nimba ari we wabivuze ku rusengero habaye ibintu bikomeye uwo mukobwa je pense ko ari we wabivuze ku rusengero ubwo yabibwiye nk'udushuti twe wenda noneho nza kwisaga story yo mu rugo yageze ku rusengero abantu bose bari kuyivuga noneho nza kubabara cyane ndavuga nti abantu ku rusengero nimba ari abarokore koko ko nta n'uwigeze anyegera ngo ambaze ngo ibi byagenze gute nimba ari kumpumuriza bampumurize niba ari kumbwira pole nyine bayimbwire kubera iki numva ndababaye cyane numva ndabanze numva nanze n'umurokore numva mbese numva iby'abarokore ndabyanze ndangije ngira umujinya cyane mane yanjye ndababara ndibuka yuko naravuze nti umuntu wese nzumva yuko yavuze iki kintu wo mu rusengero nzabakubita uri kumva ntinzabakubita erega ndanabipanga mfata inkoni nazijyana ndavuga ntinzaba kandi sinzabakubitira ahandi ntinzabakubitira no mu rusengero uri kumva erega narabikoze ndagenda ndanabakubita pe cyokora nakubise nk'aba bakeya urumva baramfata baranjyana hanze nuko ako kantu rero nakoze umugabo yahise akuririraho ahita sinzi ikinyamakuru nyine ndakizi ukuntu cyitwa agenda ashaka umunyamakuru amwandikishaho inkuru si ibyo gusa nahuye n'intambara nyinshi naje kwisanga mu rugo habaga inzoka nyine ntabizi mu rugo habamo inzoka mu nzu urabizi inzoka mu makaro njya numva ngo ku isima bisanzwe ngo ntijye ibasha kugenda niko njya numva ariko nisanze inzoka ku ikaro igenda neza ikagenda kuko ndibuka nayibonye ari nijoro kandi nayibonye muri dushe isohoka muri toilette iza mu cyumba neza hagati kandi ivuye muri dushe ubona isigaje y'igice nk'icya kabiri icya kabiri kimwe kiri muri dushe ikindi cya kabiri kiri cyasohotse kandi igitangaje muri dushe ngewe na mbere y'uko ndyama nari nagiye muri dushe noze sinigeze mbona inzoka pe ntayo nabonye ndagenda ndaryama nayibonye mu gicuku ari umwana unkanguye
ngo arashaka amata yo kunywa ndayamu mu gihe ntiyamuha numva nshatse kujya kuri toilette nkimanura amaguru mba na ya nzoka ibintu birancanga nuko mpamagara abantu nyine oya ntawaruhari mpamagara abantu baraza barayica yoka kinini nuko ariko nza kumuhamagara nawe muri icyo gicuku ndamuhamagara nti inzoka yaduteye numva nta n'ikintu bimubwiye rwose yarambajije ngo isa gutya ngo y'umukara nti ngo naringize ngo nabajura babateye urumva umuntu akubwiye gutyo inzoka mu cyumba mu by'ukuri ntabwo ari ibintu biba bisanzwe ambwiye gutyo nabuze icyo nongeraho ndamwihorera nyine ndamukupa mukubye ntiyanatekereje atahari amayinite amushiriyeho kamuhamagare cyangwa nimba nawe ntayo yari afite mu gitondo reka nze kumuhamagara yarabyihoreye abyihorereye nanjye ndabyihorera nyine ndamwihorera yagira ikintu na kimwe cy'iyo nzoka ambazaho ndabyihorera nyine nawe arabyihorera aza kugira atya rero azamura umutwe avuga ngo abantu bishi iyo nzoka ngo ni abagabo banjye ati abantu bakanzira mu cyumba baje gukora iki ngo baje kwica inzoka ngo baje kwica inzoka mu cyumba cyanjye guti nuko urumva afite ukuntu avuga cyane udafite byinshi byo kuvuga ntabwo byakunda ubwo nyine akavuga nkaceceka nkamwihorera nuko uruga inzoka irapfa nyine barajugunya nuko mbayeho nyine urumva hari twinshi tuba twaranyuzemo ariko wenda iyo nzoka abantu bayishe hari isano bari bafitanye n'ima barasengaga yishwe n'abantu abari bo bose babonetse cyangwa oya urumva nahamagaye abantu benshi batandukanye hari nijoro mu gicuku pe bantu ntibanyitaba ariko nkaba nahamagaye n'abo ku rusengero kuko hari kwa kane icyo gihe ndabyibuka kubera yuko kwa kane bararagamo bategura iteraniro ryo kwa gatanu yego urakomeza noneho wari uri kuvuga ko hanyuze twishe ni agake kandi wenda vuba wavuga ni twinshi wenda kandi navuga ni ukuntu yafataga nk'imyenda yanjye akayikadona abakozi nyine akayibaha nka kado nk'aho ariyo yabagurishye uti nabimenye nte rero uwo mukobwa nabafatanye urumva yaje kugenda yaragishe amaze kugenda yari yaranamuguriye tace aragenda nyine yambara twa twenda aranifotoza aripostinga nyine yambaye neza nk'umukobwa sinzi ukuntu narebye kuri nimero ye mbona umwana yambaye ikanzu yanjye ndavuga ndamwandikira mwese kubera iki ko nta kintu nigeze nkwima kuki wantwariye ikanzu ngo njyewe ngutwarire ikanzu ngo ni papa Kevin wayinguriye ariko kugira ngo ambwire yuko bakinavugana ngo reka nze ndamubaza urumva ibyo byabaye naravuyeyo ngo reka nze mubaze noneho ikintu cyanyeretse neza ko banavuganye ariko nanjye nahise nkiba nahise ngafata ku gafoto maze kugafata nkoherereza nanone mu cyuti w'uwo mugabo ndambwira nti ndebera byo mwene wanyu akora yafatiye imyenda ayihereza abakozi ngo niyo yabaguriye urumva noneho icyanyeretse yuko bahise bavugana direkite n'umugabo nimero yahise ivaho na mesaje zose zitazi zibura
urumva ngira ngo niko yamubwishye yambwiye ati tuvana aho gira vuba nako ariko umwana se no kuri noze ko ku ma Facebook dufata tuba turiyo nuko genda gute rero mwaje gutandukana guti uretse inzoka hari ibindi bimenyetso by'inyamaswa wenda waba warabonye ese ibi inzoka ibyo bimenyetso by'inyamaswa niho handi wigeze utubwira ngo impamvu yatumye nchaka ndakundanye ntarambagijwe nk'abandi bakobwa ahubwo byanjemo ntazi kibyinshi nyuma bya bifitanye isano wenda nibi ngi biri kuvuga oya uyu mugabo afite esprit satanique abantu mujye mubye mubimenya esprit satanique zirahari kuko ndabyibuka hari inyoni yajyagiza mbere yuko ataha ariko iyo nyoni ijya kuza periode yajemo niriwe mu rugo umukozi nta wari uhari yari yaragiye muri ibyo bibazo byose ubwo yari yirukanywe nk'abandi bose noneho mbyutse numva ndavuga umutima ukambwira uti taha ujye mu rugo nari ndi mu rugo njyenyine umutima urambwira uti genda taha ujye mu rugo nijugandwana n'uwo mutima uko ngomba kuva mu rugo nkajya gusura ababyeyi ndwana nibyo ariko bigeze nka saa kumi n'ebyiri reba nawe saa kumi n'ebyiri pe biranga ndahaguruka ndataha njya mu rugo njya gusura mu rugo mpagurutse nyine nibwo numvishe ntuje urumva noneho aza kuza uwo mugabo nyine aza gutaha urumva sinari ndi mu rugo ariko hari ibyo yari yazanye aza gutaha arampamagara ngo nimufungurire kandi mu buzima bwe nta na rimwe yigeraga mpamagara ngo mufungurire aramubwira ngo mfungurire ariko mu bigaragara hari yari yanageze mu imbere wenda buri umuntu ndavuga nti rero ntago ndaho ngaho natashe ndi mu rugo nuko ahamagara mu mudugudu aramubwira ati banze kumfungurira mudugudu arampamagara ndamubwira nti rero namubwiye yuko natashye ndi mu rugo kandi afite n'imfunguzo zose zo mu rugo nafungure ajye mu nzu umugabo arafungura ajyamo mu nzu ubwo urumva mu gitondo nagombaga gutaha nditegura ndataha ngeze mu rugo nsanga yazanye ibaba sinzi n'ibindi bintu yashyizeho ashyira muri sitoke niho naboneye iyo nyoni bwa mbere ashyira muri sitoke rya baba ni ibaba ntazi ngo ni iry'iki ashyira n'utundi tuntu ubwo urumva nabibonye ngiye kureba ibyo guteka by'umugoroba abishyiraho nyine ubwo ntore ibyo gutora ariko nyine mfunguye inyoni iraguruka sinabyitaho numva ni inyoni bisanzwe inyoni iraguruka ijya mu nzu nyine hose nuko sinanabyitaho numva ni inyoni bisanzwe kuva uwo munsi rero inyoni iyo nyoni yajyaga iza mu nzu oya sinamenyaga ngo yanyuze kuko nko ku wa mbere kwa kabiri kugeza ku wa kane ntabwo nabonaga inyoni ariko kwa gatanu inyoni yarazaga ikazenguruka inzu yangiza ikaruhukira mu cyumba cye ariko wenda umuntu ukora iki kiganiro avuga ngo ese umaze kumufatana na wa mukozi nyine umuguye igitumo bari kubaryamanye mwongeye kubana nk'umugore n'umugabo nta situwasiyo yaba yarabayeho wenda ivuga ati nubwo twatandukanye ufishe ariko ati n'ubundi byari byaratangiye oya ntago urumva twatandukanye mbere yuko mva mu rugo namaze amezi icyenda tutabana nk'umugore n'umugabo noneho amezi icyenda ashize mutabana nk'umugore n'umugabo waje gufata icyemezo cyangwa mwaje gufata icyemezo cyo gutandukana ku buryo uri wenyine nawe akaba ari wenyine
numva navuye mu rugo 2018 mu kwa cyenda ariko impamvu yabiteye ahanini we yarari kumbwira ngo ugomba uhaguruke uze tujye kubana aho ndi kuba nanjye nange nkavuga nti kuhaguruka ngo nze aho uri nta tutabanye nk'umugore n'umugabo ufite icyumba cyawe nanjye mfite cyanjye nta ndumva nta mumaro urimo ikiza wakwicara tugakemura ikibazo kiri hagati yanjye nawe cyamara gukemuka tugafata imodoka tukagenda umugabo ntabikozwe kuko nyine urumva nta busobanuro yiyumvaga afite kandi nanjye nibwo nashakaga nashakaga ko ukuri kujya hariya bikarangira arabyanga rero aratsimbarara ndangije nanjye mbona sindi bukomeze kuba muri izo ntonganya avuga nti hari uyu mugabo kuko yazaga ambwira ati inzu yanjye urayishakaho iki bice n'ibice ndavuga nti ariko uyu mugabo atatazanagira ngo n'iyi nzu ye nsimbarayeho kambe nigendeye mu rugo niyumva ubwenge bwaje ku gihe yumva ari umuntu ukeneye kubaka azaza adukemura ibibazo dufite nuko ndahaguruka rero ndahaguruka njya mu rugo nubwo nabwo kujya mu rugo byabaye ibindi bibazo kugira ngo mpaguruke mu rugo urumva sinari kujya ufata umwana ngo ngende ntafashe n'imyenda ntageze nte byabaye ngombwa yuko hari utuntu mfata nyine kugira ngo ngende mu rugo mfata ibintu ngende gufata ibintu umuturanyi arahamagara ati se muramire wimutse muragiye umugabo ati umugore ubwo ari kunyiba nta kindi ahamagara polisi ziraza ubwo nyine polisi yari yazibwiye yuko umugore ari kumwiba ko baza bagahagarika umugore uri kumwiba polisi ziraza ndazibwira ntari ko njyewe mugabo dufitanye ibibazo kandi ntashaka kubyinjiramo we ari agenda kwepa icyiza nuko namubisa noneho yakumva agomba gukemura ikibazo akazicarana n'abantu ibibazo bigakemuka ni kandi byavuga ngo ndi kumwiba pe naze arebe ibyo ndi kumwiba niba namwibye akureme ibyo mwiba ansigarane ibyo ngomba kujyana umugabo yanga kuza birumvikana twihuse polisi yaje kukurekura agenda yego nibyo cyane yarandekuje yarakuretse noneho polisi imaze kukureka uragenda numvisha ukunda kuvuga ati reka mbe ngiye nashyira niyitekerezaho akaza tugakemura ibyo dukemura ashaka kubaka ubwo tuzasubirana cyangwa tuzongera tubane urumva ufite ibyo byiringiro oya ntabyo nshaka mu by'ukuri kuko ça fait longtemps urumva namaze amezi 9 mu buriri bwanjye nawe ari bamubwe icyo kintu nicyo nari ntegereje yego none ngiye kumara imyaka 2 mu kwa cyenda izabishize nanone icyo kintu nicyo nari ntegereje jiska kugeza iyi saha nta bindimo nta nibyo nshaka gusa wenyine za esprize yaravuze ngo uko nagiye niko nzagaruka urabyumva uko nagiye niko nzagaruka ariko nyine hamwe no gusenga ntago bigomba kugerwaho we imyizerere ye yumva yuko nzaterura valize ariko hari n'utumenyetso tumwe na tumwe umuntu agenda abona noneho nyine ubwo umuntu agasenga hamwe n'imana bikavaho yego ukurikije ubuhamya bwawe ni iyihe nama wagira abari gushaka cyangwa ababyiruka bari kureba kino kiganiro hari inama wabahereza yego
Nama nabahereza rero mana icya mbere cyo abo abageze mu ngo nk'ibyo nk'izo bagasanga si byiza nababwira kwihangana kameme nababwira kwihangana nubwo kwihangana hari aho birangirira ariko hamwe n'Imana ibintu bigenda bigenda neza yego abatarashaka nabo rero bari kujya baba maso bakajya baba maso bagasenga nimba bageze mu gihe cyo gushaka bagasengera n'izo ngo burya iyo wasenze hari igihe ubona amakuru ku rushako rwawe bitavuze yuko ari n'igihe Imana icecekera nabyo bibaho yego ariko burya iyo umuntu yasenze ibintu bijya bigenda neza wowe burya iyo usenze Imana wenda ko wasengaga n'ubu kabusenga ikubwira ko ari iki cyatumye ikunyuza muri iri shuri ntakindi bivuga eh oya reka ibyo tubyihorere reka tubyihorere wenda tuzagaruke tunakore n'ibindi biganiro kuko ubuhamya bwawe burimo ubutumwa bukomeye cyangwa inama nyinshi cyane reka rero tugushimire cyane kuba waduhaye umwanya wawe ukemera kutuganiriza ukaduhereza ubuhamya no kuri Imana gukomeze cyane ubunyine uri wenyine gutya uricururiza nk'uko twagusanze hamwe wakoreraga ni byiza komeza Imana ikomeze guteza imbere nyine uko byasa kose haracyari ibyinyo ku giti cyatumwe kijya gishibuka kera imbuto nziza kuruta icyo zeze mbere kandi byose Imana irabishoboye wakoze cyane ku kuganiriza yego gusa wenda hari akandi kantu navuga nti nimba wenda hari igihe iki kiganiro wenda yazakireba sinifuze yuko njyewe nzafata umwanya wanjye ngo njye kuburana nawe oya nta n'umwanya nabibonana ubu ngubu ikindaje inshinga njyewe nuko nakwikorera nkiteza imbere nkabaho neza n'umwana wanjye niba ashaka kwiberaho nawe mu mutuzo we azaze ansange umuhe divorce ajye muri gahunda ze nanjye nkomeze izanjye njye kuko pe sinzajya kuburana nawe sinzajya kuburana nawe cyane ko aya nta kintu cyo nkeneye we nzamusinyira yigendere yibereho n'ibintu bye ntabyo nkeneye abyumve oya ibyo by'ivangamutungo nta kintu bimbwiye njyewe ibyo byose nabikubaho wenda akubaje bakubaje nk'ibimenyetso byabyo wabibona hari umushobora kureba iki kiganiro kuba turi amudamu ari gusebya umugabo ari kugira ati biriya bintu avuga burafite fact yego urakoze cyane uyu mugabo rero nimba navuga ngo niki simbizi hari umunsi nigeze rumva nanjye nageze aho mera nk'umenya ubwenge akantu kose nkakoresha telefoni nza kwivamo rero ndamubwira nti nyamara ibintu byose nkorera umenye uko mbifite noneho agataye mu gutwi aza kuza umunsi umwe telefoni arayitwara ariko nubwo yayitwaye urumva nari nkiri aho ngaho nkihari n'ubundi nza gufata utundi tuntu nje gufata utundi tuntu telefoni nayo ndayibura urikumva urumva mu by'ukuri usibye yuko icyashinje umuntu ntago cyabura pe uretse ko n'izo manza njye ntazirimo oya ntago nabivamo mu by'ukuri reka tugushimire cyane noneho tuvugane ku musozo yego murakoze